ariko icyo nakugiraho inama kimwe banza urebe mu nshuti ufite urebe niba bashobora kwenda kuba barasenye pe ntago ari gusangira n'umuntu wasenye ariko hari igihe nabo bayifuza ko nawe umera nkawe agashaka kukubwira ibintu biguteranya n'umugore wawe nkishakanisha ako kantu ugaceho umurongo ugaceho umurongo ukunda umugore wawe nta wundi muntu mujya gusezerana ntabwo mwigeze mujya urute ibyo byose ntiwabibonagaho zagarata kuri kamera bakunzi bacu akabaze bivuge ngiye kukwanika reka mbaze nkwanike data bakunzi bacu najya ganza gikarakasa ngiye mu rugo rwanje nago shererambwira nabi nagaranda karira yero no nyuma yaje kubikora tabivuze data yaje kubikora umva nkubwire ikintu yabikoze niyo nanze kuryo ararakara kanambwira nabi kandi cyaje navugaga kutarambwira nabi bintu byuko rugari ijuru rito sha ndabyanga abihakiza ongeraho rwiza urugo rwiza n'urugo rwiza si ijuru rito kubera iki impamvu ijuru rarezi ijuru nta mibabari ibamo ijuru nta kwicuza kubayo ijuru nta kurira kubayo ijuru rihora ari umunezero n'amahoro ngiye kwasuza abakunzi ba Jane and Bertrand aho muherereye hose impande zose z'isi Afurika muri rusange ibihugu by'abaturanyi aba diaspora ntabwo twabibagirwa mu n'inshuti zacu muradukunda cyane kandi natwe turabakunda wowe urwaye utameze neza wagize ibyago ufite impamvu nyinshi zituma ubura umunezero ndagira ngo nkubwire ngo ntago ariko bihora uyu munsi urababaye ariko ejo uzaseka uyu munsi urarwaye ariko uzakira rero ntabwo kuri iyi si buri muntu wese ahora yishimye niko isi iteye ibeshye uvuge naguhaye bakunzi bacu rero muramubona iruhande rwanjye kumwe n'uw'imana yangeneye w'imana yanyihereye mu gihe gisa nk'iki ngo mbe nanjye ntari jyenyine ngo mbe nanjye nitsamura nkabona umbwira ngo urakire kugira ngo nindwara mvuge ngo ndarwaye kugira ngo nagenda atane ka envelope karimo umugati karimo akabreba karimo utuntu nk'uko abandi nabo imana yabahaye uwo mugisha mbwira wowe uri wenyine wowe rurimo rusenyuka wowe usuhuza umutima wowe umusego wawe ari wuzi amarira yawe n'agahinda kawe nkubwira ngo ntabwo ariko bizahora imana ya Jane nawe izaba imana yawe yankoreye kuba ndi kumwe n'umuntu ushyigikiye nawe yabikora si uko wacumuye nawe izabikora ititaye rero reka mwakire naho basuhuze shyira ingwaye ikaze urakoze madudu urakoze bamaze iminsi havuga sinibuka neza nubwo yacecetse ntabwo yakwibagiwe simbizi ariko ubwo n'indirimbo ni ntabwo yakuretse yakwibagiwe nubwo bimeze bityo hari imana nyamana ntabwo yakuretse ntabwo yakwibagiwe nubwo bimeze bityo hari imana nyamana we haleluya nanjye maje kwihanganisha inshuti zacu abanose azabona kino kiganiro bari mu bibazo bitandukanye ni ukuri hari abapfushije mwihangane ntabwo twabashije kuhagera ariko ku mutima turabazirikana hari ababuraye bose mwihangane ni ukuri umunsi byashoboka uyu munsi byaba bibi ariko ejo byaba byiza iminsi irasa ariko ntabwo ingana bose turabihanganishije n'abakoze amakwe namwe mwishime n'ukuri mwenjoyinge abagize amaseremoni atandukanye namwe nibyo byiza niko isi imeze umuntu arishima ejo akababara niko bimeze niko tugomba kubyakira ndabasuje rero nahageze nanjye abakoze subscribe share comment na like n'iby'agaciro imana ibahe iki reka mbaze mbaye kudushapo n'imana nayo ibibona
cyane. Okay. Kadusenga Imana, shino nonda senga. Asenga n'akibazo. Nami Imana turagushimye, tuguhaye icyubahiro kuri uyu munsi, umunsi mwiza waturemeyemo ngo tuwishimiremo, tubonezererwemo, izina ryawe nirihimbazwe. Gushimiye ko Mana wemeye ko tubyuka, gushimiye ko wemeye ko twicara imbere y'iyi kamera tujye kuganiriza abana bawe. Ndakwinginze kugira ngo ubane natwe, uhagararane natwe. Mwami Yesu Mana yanjye, ndakwinginze kugira ngo imbaraga zose za kirogwa zishobora gutuma iki kiganiro kitazarebwa cyangwa ngo kigirire abana akamaro, izo mbaraga turazinanije mu izina rya Yesu Kristo. Reka Mana bazareba iki kiganiro bazasubizwemo imbaraga, reka bazareba iki kiganiro kizabubake. Mwami ndabizi neza ko hari imitima ibabaye izareba iki kiganiro, buri wese akabona ko atari ikigeragezo cye, ahubwo ari ikigeragezo kiri rusange mu bantu. Ngahoro ngwino ubane natwe nka Alpha ndetse usozanye natwe nka Omega. Tusenze twizeye mu izina rya Yesu, amen. Ndakoze iki? Urakoze gusenga. Banza usuza umuntu wawe ushaka gusuza. Haryanye Nadia Lydia Nadi Kate Kate ya Keira. Mana ngo namwibagiwe. Umucuti wanje. Keria ndagushuhuje. Ahuri Kimironko kuri tuzahavuga utaha. Nahibagiwe. Ubu byose babyanye bagiye. Tuzahavuga utaha aherereye gusa turamushuhuje, ni umurundi kazi aradukunda natwe turamukunda. Keria Imana iguhe umugisha kudukunda. Nabandi bose badukunda, ntabwo ari wenyine dukunda, nabandi bose mudukunda mwese. Turabayambiye, turabagumbiriye mugabo. Nabo batwarikira ku WhatsApp n'abamagara bose. Namwe turabashohoje. Bavuga ati tubabwira iki muhati wanyu ntagaruwe. Ntagaruwe busa n'ukuri. Sho. Da. None se karame. Niki kijya mbere ku buzima bwawe? Kijya mbere n'uko naramutse amahoro. Kandi kikaba ari cyo gishoro cya mbere. Ibindi ntacyo bimbwiye. Ibindi ntacyo bikubwiye. Ejo ni heza pa kuba naramutse. Ejo ni heza. Ejo ni heza. Yewe. Ako tuzajya muri studio. Ni byiza. Ukibeshya ukavuga ko ari ribi. Ni byiza ndabizi. Ubwo ntabwo ukunda uko ari kuririmba, ntabwo ukunda iki? Mukundira ko yitiranwa na Brice gusa. Njye nubwo havuka umuhanzi nonaha, n'ubundi The Ben. Kuko burya umwanzi aba ari umwanzi. Ok, ubwo timu yawe na The Ben ni timu yanjye na Brice, ubwo tuzaza hano tubivuge abahanzi ba nyabyo. Ntabyumve The Ben, tuzahure kabisa, urabiyumva nawe. Atugurira akantu. Nanjye azangurira. Tugurira kukurabo. Mega kora mirimo jeri. Yes we. Mana we. Na ya orchestra imigize gushinga rya yitwaga ngo iki igafe yari. Yego sha. Yitwa gute? Twizaga gukora. Twizaga gukora. Twizaga gukora group. Mhm. Kandi turaba tripe bane. Basuhuze. Noneho, uretse. Harimo Rogers, Roje, Raul, undi singibuka neza, nanjye. Noneho, umva dukora groupe kabisa. Tabati tujya kuvanamo Urban Boys. Urban Boys icyo gihe. Yes, mwenge gitwenge. Urban Boys icyo gihe yari ikiri kumwe itaratandukana. Neza neza ati tujye kuvanamo. Ubu njyewe nari meze nka Safi nyine. Kwari hari imyanya kabisa. Abati niba twumva bahita baceceka. Yawe. Cyane noneho tujya muri studio ariko havakamo akabazo biranga amajwi yacu saa twari ariko yande cyane yananiranaga. Oya, ntushaka ivuge n'ubundi ujye ubimbwira rwishwa ko ari wowe ko wajyaga muri studio ukaririmba agataha. Icyo gihe nanywaga inzoga nyinshi cyane zikampindura ijwi, ariko ubu ngubu urumva ko ntajya muri studio, urumva umurimba na kamududuri maduduri idudurire urumva ko byaraje. Oh my god, njye namaje nka habiri ku munsi ijwi kugira ngo rise ubu noneho nuko batakiri kumwe. Tuzigire muri korali.
nuko batakiri kumwe abari boys yabihari nuko yakubazira oya turaje muri korari turirimbira imana ubwo mwisi byaranze tuziririmbira imana dushuhuje na numushumba w'irembo ry'ijuru n'abakristo bo mu irembo ry'ijuru turabakunda cyane mushumba wacu respect akora ndashagusuza irindi torero rimwe babyita Impact for Christ Ministries abo bantu ndabasuhuje cyane niba byumva n'ukuri ndumva ndabazirikana n'abagaciro byinshi kuri wewe nyine ubwo nanjye ni kuri nje nawe hari byinshi tuziranyeho kuri wowe nanjye kuri twebwe kuko nawe nanjye byari kungiraho ingaruka byinshi tuziranyeho cyane ngo n'ukuri muri abagaciro cyane kandi imana yanyu ni imana nyamana pe cyo twashane mu kiganiro okay bakunzi bacu twibagiye gushimira mbere yuko twinjira mu kiganiro abantu baduha ibitekerezo abantu batwandikira abantu badushimira ko ibiganiro dukora bibagirira umumaro kandi koko natwe umusaruro turawubona kuko iyo umuntu akwandikiye akavuga ati ibi bintu byaramfashije nahindutse kuri ibi nari mfite umubabare ariko nza kumenya ko ibi ngibi bigomba kubaho bikagenda gutya jene nshingiye ku by'Imana gukoreye nanjye nagize kwizera ubona ko ibiganiro byacu bigira umusaruro ariko tugatangazwa n'ikintu kimwe abantu bari hanze hasheri bakunda kujya kureba bya bindi birimo bombori byacitse runaka yatukanye byagenze gutya reka tujye kumva ko runaka arimo avuga cyane atukana arimo acyurira cyane barimo basebanya aho mukajya kubireba nyamara hari ibiganiro byacu bituje birimo inyigisho niba umerewe neza mu rugo rwawe ntiwamenye uko umwana wawe azashaka suti yanjye iyi si irimo iragenda ihinduka kandi ihinduka ingo cyane kuruta n'ibindi byose bibaho nanjye ngaye abantu bamwe na bamwe ntabwo ari mwese abantu bamwe na bamwe bamugani biracitse ukabona nk'ubu haje hakoze inkuru ati umugore n'umugabo batandukanye bagize kuri social media umva iyo nkuru irarebwa cyane irarebwa ariko ibyubaka ntibabirebwa byubaka kandi ikintu tubashishikariza mujye mutangira ikiganiro cyacu umuntu akirangize hanyuma ubwiza ukuri uzicara aho uzicara uzavuga ati kabisa twebwe ibintu tubaha ni ibintu tuba twarabayemo biri muri sosiyete nyarwanda mujye muza murebe mwumve nimwumva bitaryoshye muzarorere kugaruka ariko mubanze mwumve ikiganiro tugiye gukora ikiganiro ni umwe mu bakunzi bacu ntituri bumuvuge izina ntituri buvuge n'igihugu aherereyemo gusa ntari mu Rwanda watugishije inama bakunzi bacu ni ukuri ibintu yatugishijemo inama birakomeye pe harimo ibyo nagiye musubiza nasherera musubiza ariko harimo ibyo twifuza namwe ko mwadufasha kumusubiza kuko numvaga jeni narababaye narabonye imiruho y'urugo cyane nkumva ko ni njye wa mbere no wa nyuma waba warahuye n'ibintu bikomeye mu rugo ariko naje gusanga hari n'abandi kandi badufashe bakunze bacu mudufashe muze kwandika uko mubyumva ni ukuri muzi mwandike comment ari umuntu uvuga ngo ngese njyananika comment ubuzwe n'iki kuyandika yandika comment nimero ibahe ya nimero yawe 0788 0572 rwose ukandikaho utwandikire kuri WhatsApp iranahamagarwa utwandikire utuye igitekerezo cyawe abantu batajya bakunda kwandika kuri comment byibura kuri WhatsApp ya numu mama aracyari muto ariko mureke mbabwire hanze aha abantu mu ngo barababaye sheri aha hantu mu ngo bafite agahinda njyewe iyo mbyumvise mpita nkurura ka gahinda nabaga mfite nkabasha kubyumva cyane sheri wowe urabyumva gutya ariko ntago ubizi ntunakabimenye nibyo uzi wajye ubimenya igihe wari umuyobozi ujya gukemura amakimbirane ari mu ngo ariko nyirizina mu rugo ntabwo ubizi ariko ntunakabimenye sinifuza kubimenya cyane kabisa nta nubwo nagira ariko nziho duke wenda ngende no ku byawe no kuri ibyo ngibyo yego mbo umudamu ukiri muto nk'uko nabivugaga mbo yashatse afite 16 ubamaranye n'umugabo imyaka 7 ubwo bafite 16 imyaka 7 23 ubwo aba bafite 23 ariko arababaye ararushye
jewe jo yampaye rekodi ntabwo nayishyira hanze nayumvise amarira nyica narayumvise bimwe ngasanga turabihuje ariko akaba nibya ndenzeho umudamu yashatse afite 16 ari umwana mutoya amaze imyaka akasubiye imyaka nyivugera uyu mugabo yazumva ibi byose ko yaba bihuje okay amaze imyaka 7 mu rugo abantu benshi baba bahuje ibibazo amaze imyaka 7 mu rugo batanye umwana umwe simvuga igitsina cye sibyo umwana umwe muri iyo myaka 7 babanye mudamu yarambwiye ati Jane ikiganiro cyanyu kiragi ikibanziritse kikiriho ati naracyumvise numva ngomba kukwisanzura nkakubwira ati impamvu ngiye kukubwira ibyanjye si yindi nuko uri mu mama kandi ukuze sinabiganiriza umwana umukobwa muto cyangwa umudamu muto ashobora kuba nta experience afite mu byo ngiye kuvuga arambwira ati mbabarira umbwire ndarushye urugo niki ese urukundo niki ati nje nabanye n'umugabo tumaranye imyaka 7 ariko sinzi urukundo sinzi amagambo meza ndibaza ndibo ndicira urubanza ngo hari nashatse ndi umwana niyo mpamva hari biri kwanga ariko ampaye details by'umugabo mukorera sanga nabwo ikibazo cyuko ari ukweshatse ari umwana yego umuntu abayumvise uruhande rumwe utumvise n'urundi ariko nshingiye ku byo umudamu yambwiye byinshi nasanze tubihuriyeho kandi nkaba nari nzi ko njye ntari nyirabayazana w'ibyo byose nagiye mpura nabyo nabashije kumwumva ariko se sheri n'abakunzi bacu harimo abaza gusanga bameze nkawe icyambere yabajije n'ibindi bitaza kubivuga akomeje avuga urugo ni iki wasubiza uwo mwana w'umudamu ku rugo ari iki urugo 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 uko ngiye mbyumva urugo n'abantu babiri n'abantu babiri babana sibyo umugore n'umugabo noneho ubwo ni urugo noneho hakwiyongeraho n'abana bikaba umuryango sibyo yego bikaba umuryango umva rero urugo n'umuryango byanze bikunze n'ibintu bibiri bitandukanye yego twa mbyita urugo ni rwo rubyara umuryango urugo ni rwo rubyara umuryango kandi urugo nanone sibwo gusa urugo rurimo n'amahoro rurimo n'imana rurimo gusenga urugo ni rwo rugo kuko urugo rw'abantu babiri gusa ntabwo nabwo ruri urugo kuko rudafite imana ntabwo ruri urugo kuko ejo n'ejo bundi ntabwo ruba urugo neza shiri ni urugo ni urugo kuko iyo niyo rusenyutse baravuga ngo runaka yashenye urugo impamvu bamuze ngo nusa urugo nk'uwo mukobwa niba wenda tuvuga wenda niba sinzi wenda niba yaratandukanye baracyari kumwe mbese ubwo urambwira ko ari urugo ntabwo urugo ni ikintu mubanaho neza mu urugo niba urugo ni ijuru rito si byo urugo ubundi nicyo niyo sinyifashe ibintu by'uko urugo ari ijuru rito ndabyanga rwiza ongeraho rwiza urugo rwiza n'urugo rwiza si ijuru rito kubera iki kubera iki impamvu ijuru urarezi ijuru nta mibabaro ibamo ijuru nta kwicuza kubayo ijuru nta kurira kubayo ijuru rihora ari umunezero n'amahoro ariko urwo rugo uvuga ngo rurimo amahoro iyo babuca umugani ngo ntazibana zidakomanya amahembe bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko nta babana batarakaranya cyangwa batababazanya ndetse mu ijuru hari umubabaro ubayo ntabwo bavuga ko urugo ari ijuru bavuga bongeraho na rito nyine ariko si nubwo ryaba ari rinini nubwo ryaba rito oya si ijuru kumutera ijuru ni ijuru kuko ni ijuru riri mu isi urugo ni ijuru riri mu isi kandi isi nta juru riri mu isi bibaho haba ijuru hakaba n'isi none se ninjye wabyanditse muri bibiliya muri bibiliya handitsemo ngo ijuru urugo ni ijuru rito yes birimo sinzi yako birimo urugo ni ijuru rito urugo ni ijuru rito abantu bazakurikiye ikiganiro bazabitubwire nta hantu byanditse ngo urugo ni ijuru rito uzahashaka umuntu uzakizana uzashaka ubutaha uzahazana iyo uvuga rero nawe utiyizeye ubuseka guseka sese impamvu mba nseka ni uko mba ndi mu ijuru rito negatifu nta juru rito ry'urugo ribaho kuko nsanga n'abapasiteri baratandukana bafite imana muri bo bigisha imana none ngo urugo ni ijuru rito
oya wowe urugo ni urugo n'ijuru n'ijuru oya wowe mu byawe wumva hari amajuru angahese babarumbwire tuvuge ko ntango zibanye neza cyane cyane ntazo niba bavuga ko ntazibana zidakomanya amahembe ntazo none se n'abamarayika bashaka none se na Yesu ubwe yaje mu isi muri isi isi arayizi bihagije yaragerageshwe sibyo niba umuntu undi Imana iravuga ngo utere intambwe nange nzajya gute nange nzongeraho ibindi oya yes ndabyemera ariko nta juru rito ribaho ngo nta rugo nje naweza garata kuri kamera bakunzi bacu akabaze bivuge nje kukwanika reka mbaze nkwanike data bakunzi bacu najya ganza gikarakasa nje mu rugo rwanje nago sherera ambwira nabi nagaranda karira yero no nyuma yaje kubikora tabivuze data yaje kubikora umva nkubwire ikintu yabikoze niyo nanze kuryo ararakara kanambwira nabi kandi cyaje navugaga kutarambwira nabi kubera rata nta peti nigirira hakaza ngo bibiryo ngo niba utabishaka ngo waje uvuga kutabishaka oya rata nari nsubumbwiye nabi ko nababwiraga se kutajya kumbwira nabi sokazanye rata bakunzi bako niba umuntu umuguri umutu wa peti ayiwe arariye noneho abonye ko ubwa mbere arariye ubwa kabiri ngo wapi wapi barumbwire ese ubu umuntu abafashe amafaranga ubusa kandi uwo mutu urakura ngeze nanze kurya ndabyanze se menya ngo ahubwo niba harimo n'abaganga badukurikira bazamvura sha sho ndabwiye agafu kanje kabaye gato kubwira nabi umuntu biratandukanye hari ukubwira nabi abakwaka ibyo bigeze ubundi kibije kibirije iki ayiwe hari no kubwira nabi ati kuki utarya kuki utarya ariko ubundi muragira ngo nkoze isoni ngo abo bantu babiri njye se nkubwira nabahubwo ahubwo uzankubita njye wenda hoya njye wenda bikwegereza ahubwo ndabikwegereza surakara se niwe wandakariye surakara nyine surakara nese dukomeze ikiganiro nari ndimo mpakana ko nta juru rito ry'urugo ribaho ntacyo ubwo bazatubwire muri comment ko ribaho ikindi sheri aravuga ngo urukundo ni iki urukundo umuntu kuyabagurika bw'ubwonko ngo no kurindagira kw'imitima ariko urukundo njyewe uko mbizi ni ugukunda umuntu bikuvuye ku mutima nta kintu umukurikiranyeho ukamukunda uko ari mbese njye nubwo urukundo mbona nta kintu na kimwe ndagihakanye wivuga ngo nta kintu umukurikiyeho kiba gihari bo njye ibyo mvuga ibyo narishatse kuvuga wavuga mu butunzi njyewe reka nkwereke ukunda umuntu ukamuzana ngo mubane kugira ngo mumunge ku muryango cyangwa se unamwiyegereze akube hafi mu bumwe ubwo rero inyungu ibihari impamvu ibihari yo kuwamuzanya ubufite icyo wamukundiye nashashuka nkubwire hari abo nigeze kubona bakora mariage ubona ko umwe ugasanga afite ubumuga runaka undi ugasanga nta bumuga afite sibyo ariko bakoze mariage amafaranga nta mukure urwo ni rwo numva rukundo byibura nirwo rukundo kuko nta kintu wenda kizima umuntu aba akurikiranyeho undi baba bakundanye bya nyabyo nuge nuko nashatse kuvuga mu reka nanjye se nugira icyo mbivuga mpere kuri rwa rugo wa mugani urugo ntacyo ndenzaho wakivuze urugo umusore iyo yibana ntago bari urugo umukobwa iyo yibana ntago bari urugo ariko iyo umwe avuye hirya undi akaza aba ari urugo aho baba bagiye gukora urugo ni ukuvuga ngo ni umwe kuva iwabo undi akava iwabo bakaza bagahurira mu nzu imwe bakabana hamwe bakarara ku buriri bumwe urwo ni urugo ikindi urukundo ni iki uko mbyumva nanjye urukundo ni ukuba ufite umuntu ukwitaho umuntu uguhangayikira umuntu ubabara iyo ubabaye umuntu ushaka ibyiza kuri wowe umuntu ushaka kuhora wishimye uwo muntu ni umukunzi wawe urwo ni urukundo ikindi rero uwo mudamu yavuze akimara kumbaza ibyo ngibyo urugo ni iki urukundo ni iki ngo dukomeze mu kiganiro cy'ibye ibindi tube tubyihoreye yaravuze ati njyewe kuva n'abana n'umugabo imyaka irindwi sindicara ngo nganire n'umugabo iyo tuganiriye abantuka mbese nta jambo ryiza azi ku mugabo ni ukumucagagura gusa ni ukumutukagura wowe barambwira mburindaya nguca inyuma barambwira kandi ubwo abavuye he mu kabari
yibera mu kabari ubuvuye mu bagabo ufite indaya ufite inshoreke we ntago urukundo nta rukundo ufite ntunkunda akafata telefone ye akabagiye muri telefone umugore akayimuha ngo akajya muri message we akajya muri call we akabura message akabura bamuhamagaye wagize ngo aranyurwa ntanyurwa wasisibye ntaramufatana n'umugabo narimwe ntaramufatana avugana n'umugabo kwa kundi abagore bagenda akajya hirya kakongorera nta narimwe aramufata ariko ngo barambira ngo ucinye mufite abagabo ababuze muri telefone ugasanga bibaye ikibazo urumva ubwo umugore agatangira agahangayika umugore mu buriri yaravuze ati sinzi niba ndi mushiki we sinzi niba ndi mama we umugabo naramubuze mu buriri ava muri ako kabara karya ahita yerekera hirya kwisinzirira simuzi ati niyongerageje kumukomanga ngo tukore amabanga y'abashakanye nta mpumwanya ari imyoza akareba hirya ngira ngo ni nayo mpamvu bafite ako kana kamwe mu myaka irindwi uzize kubura urukundo bakweretse uzize gucunaguzwa ngo ujya mu bagabo kandi ntabari amufatana uzize kuba ugera mu buriri ukaguma wenyine ahubwo se ko yamuteza no kujya gushaka abo bagabo ariko uribaza iyo myaka yose aheruka byarana n'uwo mwana none se ubundi ariko ubwo urumva byanze bikunze niba njyewe uko mbyumva uwo mugabo byanze bikunze afite inshuti mbi just wenda bo basangira cyangwa se abandi cyangwa se bari giye ngiye kintu nageraho ina mu mugabo kwa ko kantu kwa umugore so umugabo oya umugabo umugabo usura mugira inama zarebe ikiganiro umugabo ashobora kukireba abari mu kabari ikintu ngera mugiraho inama wa mugabo we ntago ndumva side yawe si ndumva uruhande rwawe wenda wasanga nawe uri mukuri nta wamenya ariko ikintu nakugiraho inama kimwe banza urebe mu nshuti ufite urebe niba bashobora wenda kuba barasenye pe ntago ari gusangira n'umuntu wasenye ariko hari igihe nabo bayifuza ko nawe umera nkawe agashaka kukubwira ibintu biguteranya n'umugore wawe nishakanije ako kantu ugaceho umurongo ugaceho umurongo ukunda umugore wawe nta wundi muntu mujya gusezerana ntabwo mwigeze mugira ute ibyo byose ntiwabibonagaho ariko murasezeranye uhise umuranaho ibintu imico mibi Why wamubona imico mibi ntamaze gusezerana yaje nawaje kuruhuka nkuko nawe waje nawaje kuruhuka ariko se urumva ubwo wambwira ko ari urugo shaseri ntabwo ari urugo ndacyakomeza aravuga ati jyewe mu by'ukuri mu buzima bwanjye kuba narashatse ndi umwana ndibaza niba aravuga ati nicira urubanza avuga se kuba narashatse n'umwana hari ibyo ntubahiriza njye naramubwiye ese we ku ruhande rwawe inshingano z'umudamu mu rugo urazizi arazi intondorera sanga ahubwo afite niza z'inge ntazi sanga nkurikije uko ambwiye nta nyungu yaba afite zo kubeshyera umugabo we kuko ntibari no mu rwanda urumva nta nyungu afite zo kugisha iyo nama ntabwo yagisha inama atababaye kandi ntiyabeshyera umugabo kuko ntacyo twakwenda kujya kumukorera mu rugo rwe nta n'icyo twakwenda kumufasha kindi uretse iyo nama aravuga ati jyewe mu buzima bwanjye yaba n'umuryango wanjye ashaka kuwunyangisha cyangwa umuryango wanjye agashaka ko nanjye nanga n'umuryango wanjye ngahibaze azire kuba adafite urugo azire no kwanga umuryango kandi awange n'umugabo atamukunda na umva ukuntu uwo mugabo ari mubi namara kumwangisha umuryango azezengere naramubaje se ajya gukubita sheri yambwira ko ajya mukubita mba naramubwiye ntihaguruka uhunge arambwira ati nkara nkubita ariko ubu atangiye kujya mfata mu ijosi akanje gutaka nkubita hariya agafata akajugunya hariya hari ugukubita kurenze uko niba avuga ati nzakwica fayinari ashobora no kubikora we yibera ngo muri icyo gihugu yibera mu kabari akibera mu bintu bya politike nibyo yibereyemo gusa sinashatse kumubaza niba
hari uburyo baba batumvikana mu byerekeranye n'ama politique cyangwa se no mubiri mu byateye by'iki gihe eh no mu Burundi eh oya ntaga ari mu Burundi ni umunyamahanga gusa ntago nshaka kuvuga igihugu arimo eh cyane no kwa Mozambique mu Zimbabwe mu Malawi ahari hose ntago nshaka kuvuga igihugu arimo urumva birangije aravuga ati njewe munjira inama ese ko nta rugo mfite nkaba nta namahoro mfite nkaba nta n'urukundo mbona ati umugabo arambwira ngo nta amafaranga dufite nta n'urukundo ruhari njye nabanje kwibaza ese umukwaregiye abagabo bajya mu bukene bakanga ingo zabo yaba ari ubukene butumye ashaka ko urugo rwe rusenyuka kuko abona hari inshingano z'umugabo atakizubahiriza birancanga oya ora hari ikintu wo yibeshaho ntabwo aharu urukundo yego ni byiza amafaranga dufasha muri byinshi ariko aharu urukundo singombwa amafaranga arashira ariko urukundo ntirugerushira yakunze umuntu ariko amafaranga arashira ni ibintu biba bibiri bihabanye cyane niba amukunda ntireba ku mafaranga bafite amaboko bazayakorera kandi n'Imana izabaha umugisha ariko bakora gutese kandi ntabo nubwo bari ikibazo tena mana mugira uwo mumama mu byukuri ni byiza ko kuba yakuganyiye cyangwa se kuba yakubwije ibye nuko nawe hari ikintu yakubonyemo nuko hari icyizere sibyo iyi nama namugira pe je wenda sinzi niba ese undi byapfe kuza gucyo gusa ni nabagabo gusa ngo bavugana n'abagabo ajya kusambana n'abagabo nta nabarabona ni gusa umugabo yarifashe gucyo gusa n'icyo ngo amushinja ngo baramubwiye ngo amuca inyuma cyangwa wenda hari akandi kantu wenda yagendeyeho sinzi reka rero ngiye nkubwira kiriya kintu cyo kuba ajya muri telefone akavuga ngo agiye gushakamo abagabo bavugana nawe njyewe burya hari ukuntu abagabo bateye hari igihe atekereza ati niba mu buriri hari ikintu ngiye mbona niba umugore avuga ati mu buriri umugabo nako umugabo niba avuga ati mu buriri yarambuze kuganira neza yarabibuze urukundo yarabibuze yararindagiye muri iyi myaka irindwi none reka nshake ku buryo namubonaho impamvu njye nkeka yaramubuzeho impamvu akavuga ati reka njya muri telefone ningira Imana nzasanga yavuganye n'igitsina gabo mbone impamvu zo kumureka rero ngiye ukuntu mbibona niba umugabo atangiye kujya muri telefone ngo agiye gushakisha nimero z'abahamagaye umugore we bivuze ngo kakabarabamo ahubwo ibyo ashaka gushinja umugore niwe ubikora kuko muri ako kabari ntaba ari wenyine muri ako kabari aba ari n'abandi bagore muri ako kabari aba yasarishije ntazi ibyo arimo niyo mpamvu ajya kureba muri telefone y'umugore kuko abazi ibyo ashaka kujya kurebamo ahubwo se njyewe nibaza niba umugabo sibyo niba atabonana n'umuntu w'umugore we sibyo cya gikorwa cy'abashakanye ese kuki niwe umugore ntago wenda babagizemo uruhare ntaba wenda yabyanze ntaba yagize ubutego ya niba umugore ataba yabyanze umugabo ari bugiramo uruhare kuki ahita ahindukira agashinja umugore we ati uryamana n'abandi bagabo ni icya kintu just cyo kuvuga ati ubwo tutajya mu cya gikorwa buriya ajya mu bandi bagabo kandi wenda umugabo niwe nyirabayazana wabyo wenda nawe ubishaka ariko urabishaka wenda yifitiye undi mugore hanze surambwa niba atabonana n'umugore we ntiyifitiye abandi babonana arabafite none se bamaze byibura igihe kingana gute byo baba batabonana ibyigihe bamaze batabonana mu buriri ntabwo yabimbwiyeho ibyo barasi ntibajya bajyana gutya basi wenda nka rimwe bikabaho wapi yaramukatiye ntabyo azi abizi babyara uwo mwana njyewe nama namugira njye ndumva uwo mudamu asigaye ari nk'umukozi wo mu rugo ariko n'umukozi wo mu rugo abwirwa neza none se iyo yamubwiye nta n'ikintu kizima amubwira byibura ntacyo bwahita amutuka kamubwira nabi ese urumva amaherezo araya arambaza teseje nitahire nduvemo cyangwa njye narambwiye niba atagukubita ihangane wowe
niba atanakugaburira ihangana ufite amaboko yawe ucishuro wirerere umwana wawe ugume muri urwo rugo buri arashaka kugenda kazana undi shere uzina mana mugira ya itarakana ya itarakana inama namugira niba afite grise ye afite grise ye afite grise asengeramo just yagenda gatinyuka akaganiriza umushumba we kuko nakomeza kubiceceka ari je umuntu atinye kuvuga ngo baranyota ngo bagira ute ngo biragera gushyana gutya nashira ubwoba akagenda akaganiriza umushumba we akamubwira ukuntu bimeze yego bishobora kuba wenda ashobora kumugira inama ari abashumba bagendera mu bintu by'Imana cyane ashobora kumugira inama wenda amaze kumwumva iki seri cyo ndakiguhakaniye shingiye ko cyambayeho najyaga ngenda nkabwira apotre Gitwaza niho nasengeraga namubwira apotre kandi n'umugabo yaramuzi azi n'ubusinzi bwe nkamubwira apostle noneho rebe ikijisho ko cyabaye nta kintu nari nkoze apostle z'ikintu yambwiraga genda ja usenge ubaze mwuka we icyo uzakora sha nasubira genda ubaze mwuka wera kugira ngo umushumba azakubwire ngo genda utandukane biragoye n'ubwo babyemewe kuri biragoye abenshi myizere ntibanayemera nge yarambwaga ngo ngende mbaze umwuka wera mwuka wera nkamubaza kandi niragaceceka kugeza ubwo navuze nti niba aho kugira ngo mpfe bano bana bazaburubarira reka ngende mpunga n'abana banje nkubwire sho uwo muntu yakwisanzuye yakubwira ikibazo cyane n'ukuri sibyo reka ngiye mugira inama sha ndumva ahageze kumwangisha n'umuryango nawe yamwangaga nawe yawangaga atamukunde kandi ibyo bintu bikaba biriho kuko niba ari ukuri niba koko icyo gihe kimasha mva najya kwisabira divorce kabisa kuko ntago byashoboka ntago ari urugo n'ubundi cyane ko afite umwana umwe ahubwo arimo kugukerereza arimo kugukerereza kuko jibura kurugumamo ushobora kuzageramo n'ibibazo n'ibindi bibazo byinshi uko buke wamubajije ati yasajya gukubita asigaye ankurura amashati gucya aho taramfata akama aramuniga yanakoresheje mvuga ngo aramfata akaniga niho bishyira n'ubundi bizana akamubwira ko azamwica ubwo ntago twabashije kumva urundi ruhande rw'undi kuko nawe nta n'ikintu buraya yatubwira yatutangariza uriya mugabo ariko uyu watinyutse no kuvuga buryo ntago yabeshya buriya urumva bimaranye igihe nge naramubajije se ujya gushaka wari ukijijwe imana niyo yakubakiye ati narasengaga ati nawe yarasengaga ati ariko nyuma aza kubivamo yigira mu kabari ubwo rero bivuze ngo niba amaze atyo njyewe inama ya nyuma namugira n'ubundi nagume kuri ya mavi agishi ubu yatugishije nk'abantu ariko nyuma y'abantu hari inama y'Imana Imana ishobora kukugira inama nziza n'abajya bavuga ngo Imana ntiyemera ko umuntu asenya ntabwo Imana yemera ko umuntu nanone apfira muri urwo rugo kuko urugo rubi rwakujyana Gehenomu n'urugo rwiza rwakujyana mu ijuru bimwe bavuga ngo urugo n'ijuru rito nicyo bishatse kuvuga urugo rwiza rushobora gutuma ujya mu ijuru kandi uri mu rugendo rujya mu ijuru niho bamwe bavuga ngo ijuru rito iyo uri mu rugo rwiza uri mu nzira ikujyana mu ijuru iyo uri mu rugo rubi uri mu nzira ikujyana Gehenomu ibyo urabyemera komeza kuko niba ubaye mu rugo ubabaye niba ubaye mu rugo udakunze mugenzi wawe niba ubaye mu rugo wicuza byanga bikunda ntago wakiranuka kuko bibiliya iravuga ngo umutima utanezerewe ntushobora kunezeza imana cyane rwose niba utanejeje imana rero byanga bikunze ubunejeje satani opposite imana ni satani rero uwo mudamu arakomerewe ariko icyambere aracyari muto icya kabiri afite umwana umwe icya gatatu gifitiye amaboko mazima niba uwo mugabo utabona uburyohe bw'urugo rwawe uwo mwana nawe azaba victime y'ibibazo abona muri urwo rugo nawe ntazifuza gushaka cyangwa se bizamugiraho ingaruka fata iminsi yo gusenga ugisha imana inama nyuma yo gusenga na nyuma yo kuganiriza umushumba wawe nabwo si tubyanze ufata umwanzuro wo kuba wahunga sinjya ngira inama abantu ngo batandukane ariko iyo bigezeho umuntu yagufata mu ijosi aho bigezeho umuntu wamubura umubona ntufite igitanda cyawe ufite icya kindi kimwe byonyine umutima uzarwara umutima cyangwa urwara za pressure
uzaje kwaka divorce ufite imenyetso ifatika nta yindi nama yindi nani shiri yeke impamva mwangisha umuryango we abavuga ati iki kintu nakoreye biriya byose kikaba kitava mu rugo ngo kigende ibyo ari byose afite abantu mu muryango we yabiganirije bari kumubwira bati guma niko zubako ihangano hagume namara kumwangisha umuryango atakigenda ngo yumve inama zuko amabwira bati ihanganire mu rugo rwawe azatorongera agende niyo mpamva mwangisha umuryango oya ntuzavaho niyo mwarasezeranye byemewe n'amategeko ntuzavaho ngaho mutagize ute mudakoze divorce kure divorce ibintu bigende bigende neza bya kuyana yimwima ashatse yana yimwima akagenda n'umwana kaka urupapuro rugaragaza ko abayahunze nta mutekano afite kaki inzego z'ubuyobozi akabwira ati nge nta mutekano mfite mbaye impunze n'umwana wanje sha divorce akayikima bura wa mukanye kikarindagira umva bana sezeranye kuko yaba atarasezeranye aba yaramwirukanye ariko bura yabuze uko amwirukana nange naye mwima sasa nta kimenyetso cyo gizatuma yaka nge navuga nti impungishije ubuzima bwanje n'umwana wanje mbaye ngiye mu rwego rwo guhunga kugira ngo atanyica kuko ugiye utatse urwo rupapuro bavuga ko wataye urugo ariko iyo wagiye uhunze gutyo nkakireka kigashaka divorce kikarindagira Imana imbabarire kumutuka rero inama ya nyuma niyo ngiyo ni yuko yikomereza gusenga akagisha Imana inama ubundi akikomereza ku muryango kuko ntamwangisha umuryango ikindi agakora akigaburira akaba yitunza akaba yiyambika ariko namukubita icyo ngicyo cyo mana yange simbizi ndumva inama arizo nabandi muri comment nukuri turabasabye ntimubikorere twebwe ahubwo mubikorere kugira ngo mumugire inama kuko arababaye pe arababaye ya Imana ibaho umugisha nibyo dukomeza kubashimira kuba bakomeza gukora subscribe share comment na like nibyo agaciro haraho birimo kuva hari naho birimo kugera muri make birimo kugera gute gutumbagira Imana ibaho umugisha kandi turabakunda na madudura turabakunda ciao ciao.